abateze amatwi radio ngwashi mbavumba nje kubasuhuza tugeze mu mwanya w'amakuru mu kinyarwanda mugiye kuyagezwaho na wikije viatori atangire ku itariki 22 z'ukwezi kwa karindwi umwaka 2018 nibwo perezida w'ubushinwa yasesekaye mu rwanda perezida w'ubushinwa akaba yarabisikanye na perezida wa mozambike dore ko perezida wa mozambike we yari amaze iminsi ibiri muri iki gihugu cy'u rwanda perezida w'ubushinwa yaje kuhahura na minisitiri w'intara y'amajyepfo w'ubuhinde ubwo ku munsi wa kabiri biriwe mu karere ka bugesera mu karere ka bugesera bacyagera bahaganiriye ku byerekeranye n'ubukungu n'iterambere u rwanda rugezeho cyane cyane bibanze ku bijyanye no kwiyongera kw'ibinyabiziga mu gihugu n'ikorwa ry'imihanda mu mujyi wa kigali ari no mu yindi mijyi yo mu gihugu cy'u rwanda ari nako baje ku kibazo cy'indege nini cyane yifuza gusura u rwanda muri iyi minsi kandi iyo ndege ikaba itagwa ku kibuga cy'indege cy'i kanombe bitewe n'ubunini bw'iyo ndege perezida w'ubushinwa akavuga yuko kiriya kibuga cy'indege kirimo gikorwa mu karere ka bugesera ko ari icyo kibuga gihagije cyakagombye gukorwa byihutirwa perezida w'ubushinwa yahise akora ibishoboka byose atera inkunga u rwanda nubwo kiriya kibuga cy'indege kirimo gikorwa mu karere ka bugesera mu by'agateganyo cyakagombye kuba cyaruzuye mu mwaka 2019 kandi cyaramuka cyuzuye akanyarukira muri Kicukiro mu bitaro by'abashinwa biri i Masaka kuko biriya bitaro by'i Masaka bidahagije biriya bitaro akabyagura bikaba bigari ndetse n'ikigo cy'abanyeshuri gihari kikubakirwa amashuri meza kandi ayo mashuri akazaba yubatse mu buryo buhagije ari nabwo azashyiraho ishami ry'umuhanda wa kaburimbo uzaca Nyakare ukagera Kabukuba ukazenguruka ukajya guhuza icyo kibuga cy'indege cyo mu karere ka Bugesera ibyo byose byaramuka byuzuye iyo ndege nini cyane yifuza gusura u rwanda ikazaba ari bwo izarusura yerekeza mu karere ka Bugesera tubibutsa radiyo muteze amatwi ni radiyo ngwashi mbavu ivugira umurava w'igihori kumvikanira mu mwate w'isi amakuru tuyakomeretse hirya no hino mu mahanga twumve uko byifashe intandaro yo kutumvikana na Osama bin Laden n'abanyamerika abanyamerika bishyize hamwe n'ibihugu 16 ku isi byubaka amayetaje igipande kimwe cyari kigizwe n'amayetaje 220 n'ikindi gipande kigizwe n'amayetaje 220 mu bujya hejuru amerika ikagendaga yirata mu bihugu byo ku isi ngo nicyo gihugu gikomeye cyane bitewe yuko ari cyo gihugu cyari cyubatse bigaragara Osama bin Laden katari yesu umushimisha na gato bitewe yuko ari umuyoboke w'idini rya isilamu Osama bin Laden akaba yarayisagaye itero muri amerika mu mwaka w'2021 mu kwezi kwa cyenda tariki ya 11 akoresheje indege ingabo ze z'ibyihebe ikinyamakuru cyanditswe n'umushinga Al-Qaeda kirabaza ati ese uyu mugabo w'igihangage ku isi yose mu batera ubwoba ni muntu ki uyu mugabo w'igihangage ku isi hose mu batera ubwoba ni umugabo witwa Osama bin Laden abenshi bakaba bakunda kumwita Rahabin akaba yaravutse mu mwaka w'1958 akaba afite ubwenegihugu muri Arabia Saudite ese nawe akaba yitwa Mohamed akaba yaravukiye Yemen muri Aziya kugira amafaranga menshi cyane byababringa hose ibyiherezi yanyagiye isi yose ise wa Osama bin Laden Mohamed akaba yarayoye mu nzu z'intagondwa zari zarubakiwe ibikomangoma byo muri Arabia Saudite Osama bin Laden yagiranye n'ikinyamakuru cya Tanzania yuko kugira ngo yinjire mu bwami bw'ijuru ari ukurimbura abanyamerika bava bakagera wari umunyamakuru mu rubuga rw'imikino mu rwanda yari umunyamakuru yitwaga Karinda Viateur abenshi bakaba barakunda kumwita kwa Nyeganyeze umugabo wabanje kugera mu kwezi ku isi ni umugabo witwa Wida Galine ukomoka mu gihugu cy'u Burusiya akaba yarakoresheje amasaha 6:45 kugera mu kwezi kugeza ubwo yigishije umunyamerika umunyamerika akaba ari we yaje amena ibanga kuko mu kwezi byifashe umunyamerika ageze mu kwezi isi ayibona hejuru ye kujya mu kwezi yaraterere no kugaruka ku isi araterera atanga urugero rwumvikana ati ni nk'uko iyo uhagaze ku isi ntabwo ushobora kumenya ibibera ikuzimu uretse ibibera mu kirere amakuru tuyasozereze ku muhanda wabanje mu rwanda wa kaburimbo
umuhanda wabanje mu Rwanda wa kaburimbo n'umuhanda umwe uva Tanzania Uganda barabanje mu ntara y'u Rwanda y'Iburasirazuba Kibungo Rusumo kugeza Bwese winjira mu mujyi wa Kigali. Aya makuru mwagezwagaho na Radio Ngwaje Mbavu ivugira muravu bw'igihori kumvikanira mu mwake w'isi naho mu cyumweru gitaha ukaba mwagezwagaho na wikije kereka mwamukeneye andi makuru yo ku wundi murongo ni 200.